mu gitondo kare izuba ritararasa abasore inkumi ndetse n'abakuze bari babukereye mu rugendo rw'ubutembere kandi rugamije kugorora umubiri buzwi nka hiking urugendo rukorwa bazamuka imisozi miremire bakanayimanuka aha ni ku musozi wa Jali uherereye mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali urugendo rutangirira hirya gato ya Nyabugogo mu murenge wa Gatsata nawo wo mu karere ka Gasabo ugitangira kuzamuka umusozi ugenda unyura ku nzu zituwemo n'izindi zikorerwamo uko ugenda wigira hejuru ku musozi utangira kwinjira mu ishyamba ry'inturusu n'ibindi biti uhabona utuyira duto tw'abagenzi ndetse n'imihanda mito inyura muri uyu musozi iyi mihanda ikabikoreshwa n'abakirisitu gatulika mu rugendo bita inzira y'umusaraba Ukizamuka uyu musozi uba witegeye umujyi wa Kigali ukawitegereza uhereye hasi mu gishanga cya Nyabugogo kuzamuka umuhima wose no mu mujyi ukitegereza ubwiza bwawo n'inyubako zigezweho Ugeze ku gasongero k'uyu musozi uhasanga umusaraba munini niwo basoreza inzira y'umusaraba hari n'inzu ya kiliziya santrali ya Jali
ukomeje kugenda utangira kugenda mu mihanda iri kuri uyu musozi mu kagari ka Nyaburiba ukagenda witegereza imibereho inyuranye y'abatuye kuri uyu musozi hari umuhanda munini w'ibinyabiziga ikindi kihagaragara ni bigega binini by'amazi hari kandi insengero z'amadini n'amatorero atandukanye ukomeza kugenda ubona umuhanda munini uzenguruka kuri uyu musozi aha kandi wawitegeye indi misozi nk'umusozi uri hakurya mu murenge wa Kanyinya ahubatse ibitaro byamenyekanye cyane kubera kwakira abarwayi ba COVID-19 uretse uyu muhanda munini wambukiranye uyu musozi wa Jali hari ibikorwa remezo nk'amashanyarazi amazi hamwe baracyavoma ku mavomo gakondo bita kano amazi aturuka mu misozi agatemba ugera kugatangira kumanuka werekeza mu mubande wa muko ni mu kagari ka muko mu murenge wa Jali ahari umugezi wa Yanzi ugenda unyura mu mirima y'abaturage irimo ibihingwa bitandukanye nubwo kuzamuka umusozi bisa nk'ibigoranye kumanuka nabyo ntibyoroshye bituma abakora uru rugendo bishimira experiences zitandukanye bagenda bahavana kuzamuka no kumanuka uyu musozi bitera inyota n'umwuma niyo mpamvu usanga bakora urugendo baba bitwaje amazi n'ibindi binyobwa birimo isukari kuko umubiri ubikeneye cyane
ukomeje kumanuka ugera mu mubande aha ni mu kagari ka muko aha ni mu cyahoze ari komine rutongo kigari ngari abaturage bahatuye usanga amateka y'aka gace bayazi Angaha, in the Tiranga cyane ni umugezi uturuka iburyo niba yanze iyo ni umudage witwa Jali kandi yashingiyeho yemeza ko hazaba umurwa mukuru wa Kigali kuko aya yari amazi yijyana Nyarugenge atagombye muti kuko ubwo bamuhezaga ngo ajye gushaka ahantu haba umujyi yagiye igitaramo agenda ageze ku biti bitanu ahantu hitwa ku biti bitanu habura ibintu nyaburanga ahabura amazi ahabura ibintu nyaburanga arakomeza akata ubwo ni igitaramo agera ahantu hitwa mu kidaturwa akatagera ahantu hitwa kwa Mazimpaka kuzuru rya Kamonyi ibintu nyaburanga arabivuga maze kubibura rero yaraje yamutse Nyabarongo amanuka urugari kayambuka Nyabarongo ahahurira wageze kuri Nyabarongo yabonye akageze kisuka muri Nyabarongo kitwa Nyabugogo maze arakomeza arazamuka agira haruguru abona uyu mugezi wa Yanzi River turi mu bugu maze arambuka arawukurikira ugejeje kwa Mwungeri wa Nyankuka ahantu hitwa kwa Mwungeri ni hariya bahita ubungubu muri Nyaburiba na Nyamwiho hagati ya Nyaburiba na Nyamwiho noneho asanga uyu mugezi yawutambikisha akawugeza akawuturikaho bita ku ntebe ya Nyamwiho maze ingufu zitwa presiyo zikawujyana Nyarugenge ku ntebe ya Nyamwiro ubu nabo bahita kuri bwimunitiriye noneho hageze arica yicaye rero abona ibintu nyaburanga ibyo bintu nyaburanga yaje kuhabona rero byatumye yemeza ko Kigali iba umurwa mukuru icya mbere ni ihuriro ry'amateritwari ubungubu babyita intara ku giti kinini aho ndugu ihurira na Musanze ubungubu tubavuga ngo ubungubu babyita aho amajyepfo ahurira n'amajyaruguru maze iyo ngiye kureba haruguru hariya bita kwa Mirimo arongeye habona ibindi bintu nyaburanga aho uburasirazuba buhurira n'amajyaruguru nanone noneho ya mihanda yose burira ahahurira amajyepfo yose aragenda akahurira ubwo ubu ni kuri wahita kuri gariya Nyabugogo maze Dr. Jali kandi aza gushima aho hantu ndetse yongeye kuhashimira ko ngo ari hafi y'ibwami buriya buriya kuri mu Kigali hari ibwami maze ibyo bintu nyaburanga biza gutuma Dr. Jali kandi yemeza ko Kigali ibaye iyo mu rwanda mukuru hari abo mbyuka neza ariko ni nko mu gihumbi kwe nari 1916 ayo ntari navuga amateka nanjye nabwiwe n'abantu bafite abasaza kuko nagiye kuganira n'abasaza ishaka kandi ntari narangiza yaje gutura ahantu hitwa ubungubu wahawuze agakingiro hejuru y'ahantu bita Cyahafi maze ahandika amateka n'ubungubu hari n'inzu ye naratuye n'i Nyamirambo ndetse ngo hari n'amateka y'ubugoma abazi icyongereza bajya gusomayo ushobora kujya kubisoma ugasanga bihuye n'ibyo nkuvugiye
aho umusozi wa Jali utandukanira n'uwa Kanyinya hari ikiraro kinyura mu kirere kimenyerewe ku izina canopy gifasha abahatuye n'abahasura kwambuka nta ngorane kikoroshya ubuhahirane n'imigenderanire y'udusozi twombi. Umugezi wa Yanzi unyura munsi y'iki kiraro, iruhande rwawo ibikorwa bitandukanye by'ubuhinzi birakomeza.
umugezi wa Yanzi kandi ufite amazi afite umuvumba. Abakora urugendo iyo bahageze baraharuhukira, bamwe bakaryama muri aya mazi bemeza ko ngo abameze nko gukoresha massage. Abandi nabo badakunda amazi cyangwa bayatinya bakicara ku ruhande rw'uyu mugezi bakaruhuka, bafata n'amafunguro baba bitwaje yongera imbaraga mu mubiri anabagarurira isukari. Hari abatajya mu mazi ahari amazi menshi, ariko bagahitamo gukandagizamo ibirenge nabo bakumva bararuhutse. Aha kandi niho abakoze uru rugendo bategerereza abagenzi babo b'intege nke baba bagiye basigara inyuma kugira ngo baze gukomeza bose bari hamwe. Kubera izuba ryinshi n'ubushyuhe bakunze kuba bagendaho, bamwe bahitamo kujya mu mazi n'imyenda yose uko yakabaye kuko ibitari butinde kongera kuma. Mu mazi bararirimba indirimbo zitandukanye
morale ibari yose. Aha niho dusoreje igice cya mbere cy'inkuru y'urugendo ku musozi wa Jali. Tuzongera ubutaha.